Halo bakunzi ba Demon TV mwiriwe mute mumeze mute mwazukire uyu munsi no turenze ubutaka tujya mu mazi tugira ku nkombo aho hari abana badasanzwe no bakoze ibintu nimba nabyita ngo birenze ubumenyi cyangwa birenze ibyo dusanzwe tuzi mu Rwanda cyane kwe tuzi ko abantu bavumbura ubundi ari abazungu ariko aba bana bo ku nkombo bagiye noneho bo bakora gashya barakugendera bafata moto zitugendo ziduha umunyenga barayihindura no bakora moto yabo ikoreshwa n'amazi avanze n'umunyu aho kuba essence iyo moto mureba mureba ko ari moto isanzwe ariko abantu bageje guhindura moteri yayo kugira ngo noneho ubu ahajya essence bashyiremo amazi avanze n'umunyu ibi rero ntabwo byaje gucecekwa kuko byaje kumenyekana bituma abayobozi b'inzego za leta bagatareko tujye kureba abo bana bifitemo ubuhanga budasanzwe nuko rero Dr. Augustin Yamuremye uhagarariye Sena y'u Rwanda aba rwose abaye mu ba mbere bagezeyo ngo barebe ko aba bana ibyo bakoze koko bishoboka akigeraho rero bamumurikiye iyo moto ndetse siyo gusa n'ibindi bamweretse koko muri bibona kuri screen zanyu baje kumwereka n'ubundi ikitwa ATM cyangwa icyuma kibikuza amafaranga ni icyuma abana batekereje baragikora ku buryo uyu munsi ushobora kugira ngo wate njyewe mfite ibihumbi 500 byanjye kuri konte none ndashaka amafaranga 100,000 ukajya kuri icyo cyuma rwose ukemezamo ya mibare ukanda kuri telefone yawe icyuma kikaguhereza isenti zawe cyangwa amafaranga yawe ugacaho ukajya ku isoko ugahaha aba bana rero nyuma y'ubumenyi bagaragaje budasanzwe inzego za leta ntabwo zifuza gupfukirana ubumenyi bwabo ni nacyo cyatumye nyine perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Augustin Yamuremye afatira uruzinduko akigeraho rero nk'uko ishuri ryashinzwe na Kiliziya Gatolika murabona ko na Musenyeri yari ariyo wa diyoseze ya Cyangugu bamumurikiye nyine ibyo bikorwa by'indashyikirwa nawe biramunyura avuga ko agiye kubakorera ubuvugizi si ibyo gusaba abana bakoze icyo bita juice iyo bita juice cyangwa ji nk'uko mujya mubivuga uku buryo aba bana bafite ubumenyi budasanzwe bashobora kwikorera ji banywa bakica akanyota ibi rero byose ni ubumenyi bakomeje kugaragaza mu mashuri y'imyuga tunashishikariza abana b'u Rwanda bose basigaye kugira ngo nabo bagane amashuri yigisha tekinike n'imyuga kugira ngo bakomeze kugira ubumenyi nk'ubu ngubu twabaye ko Demon TV twebwe icyo dukora ari ukubaha inkuru zitandukanye izigezweho n'izidasanzwe niyo mpamvu uyu munsi inkuru twanze kwipfukirana kugira ngo abakunzi bacu ba Demon TV tuyibagezeho icyo tubasaba ni ugukora subscribe like share na comment mugakomeza kubona ibyiza byose tubahereza ibi birori byaje gusozwa n'akadiyo nk'uko mubibona nako kaje kunyura perezida wa Sena Demon TV rero nakagaruka reka tubabwire ngo ciao ciao ibyiza biri imbere.